Urontetse imbavu zanjye nkafatira kuba kurikira na sinakatira Mukesha Mukesha Ego mama Mwana wa uri mubiki None se amazi ari hehe Wavomye None se uwo amazi ari hehe urabona bimeze gute koko ubaye amasaha misangaye kureba bwakeye mama kuri pe nari ndimo ndakuraho bino bintu twarateye ntaho ntakwera ntaki ariko se niye mpamvu duhinga nitweze sikarumba ibintu nibiki koko mwana wa umugongo se wakize n'umugongo umereye nabi yo umereye nabi rwose bino mwicanye umereye nabi umugongo rwose ariko mwana wa ubu koko ntakintu ugomba kwibwira none se niba duhinga ntitweze ukaba ureba imyaka itari kwera none turabigenza gute mama njye ni ukuri njye maze no kurambirwa pe ubu maze kurambirwa urarambirwa kubera iki aho mama uzi ko papa nari wasanga afite imitungo myinshi cyane nkaba nirwa ndahangaha wagira ngo ururwara njye ariko mama ujye ndabona neza mama Ura, ujye ndeba neza njyewe ukajya umbaza ibyo ngibyo bya papa wawe ubonye wakagombye kuba ufite urugo rwawe ubwo ibyo ni ibintu byo kumbaza ariko mama ni ukuri nawe oya papa wasanga ahantu ari yibereye neza wowe umaze kuba umukecuru aha ngaha oya wowe wakagombye kureba uko ubigenza nawe ukareba uko wigira ugashinga n'urugo rwawe byasoni ukajya ubongera kubimbaza ntabwo mbikeneye kubimbaza byasoni ntabwo mbikeneye rwose mama njye rero buriya njyewe nandi ntabwo njyewe banzishitashaka akantu ko mu cyaro buriya njyewe none se ko tuba mu cyaro uri kumva uzashaka kuwaheshye ngomba kujya Kigali nkajya gushaka umugabo mwiza ufatika ufite moto ufite amagare menshi cyane afite n'inka nyinshi cyane nkajya shaho urumva ukavuga ati ukajya kwigira nka mukobwa wo kwa Mugisha nabonye wigize mama uzondetse kasa neza eh ko nabonye yihinduye yigize ukundi ukuntu yigize akara akajya hehe mama asigaye asa neza niba ari ibyo rero wowe ntabwo ibyo bintu ngiye mbishaka uzashaka umukobwa umusore wo mu cyaro hano wacu ahangaha wagera aho nzamwimye ni ukuri kandi ntabwo ngiye nzamwimye nujya I Kigali rero bizaba birangiye uzamera nk'aba bakobwa bose nk'aba bandi bose mama kuri ujya ubona ntabwo kwaba amasengesho ubona abo bose n'abasa shero tujya ubona ukuntu abasa ukuntu aba ameze yigize ukuntu yisize ibintu yihinduye wenda nanjye bana ntabwo nabisiga oya niko bajya bavuga ngo ni iby'abasirimu bagashyira nanuza na verine oya twebwe menya ko tuba mu cyaro nubwo duhinga n'ibyera ariko bizagera aho byere tugomba gusenga umwana wanjye gusa ukabona umugabo wo mu cyaro usenga mama njye uko byagenda kose ubwo njye ntabwo nzabusasira reba umuntu arahinga ntabwo byera aho kugira ngo nshyigikire nshake umugabo w'umukire nzageza avuga ngo ngoje kwa mama nje mu rumodoka runini mvuga ngo nje gusura mama bari abaturage bose n'abo ngabo urimo uravuga bareba bandeba njye ndi mu birahure meze neza urimo uravuga ngo ushaka babandi mubandi cyumweru ukabuvuye ukongera ikindi cyumweru ukongera ngo washatse bamwe babiyongeye mu mujyi oya ariko uwo mucyaro uzahinga urebe inka nuko ibintu byose birebe muhinga ikawa mwezi ariko se ibyo bintu by'I Kigali hoya ntabwo waba ashaka kumva ukuntu umuntu ashaka kwiberaho neza Ibaba mana yanjye umwana wanjye arananiye Mama Mukecuru yagiye nawe uhari ndi hano Si wowe ugenda kwiyamira ntabwo ubyumva Ni njyewe Nari mvuye kunoza wa musarani wanjye Ako ngo nunsuhuze Mubi sawan. Hari. Arumbuye. Ukomere ihogoza ryanjye. Ihogoza ninde? Wowe. Njyewe? Yee. Njyewe ihogoza. Ihogoza ryawe ninde? Niwe wamugoje umutima. Hey.
hano hari umuntu utaza mu kandi urabizi no kuva kira tutya tukiniye gasubizi se nagaga mba kwiga nirukanka ndi kukuriye wampaye iki uhaye iki wampaye iki nzaguha byose uba ugiye kujya Kigali urumva bese ubu ibintu wigira hangaha uzi niki nayo nzi nayo nzaza nzagufasha wanyiruru wa mama ihogoza ryanjye Kigali umva ibyo bintu by'ihogoza byibagirwe ubyibagirwe kubona bya bigori bya bigiye kwira ko nenzi ko tuzafasha no kubisarura ubu bigori nyine ngiye no kugura igare basi se biracyari bishyashya babihunguye ejo bundi nyine harasigaye kubyanika nk'amazuba atatu cyaba byuna akose ko tumaze n'imizi cy'utwari yego se n'ijuru ryari mu rugo uziko ya mujuwa yari yari munsi y'urugo mukecuje undi yayitenye akahita aguramo n'ubugayi n'umuceri umaze iminsi tirya umuceri ariko nanjye amafaranga ndemera kuyagura murya umuceri murya umuceri turabujye tukanoro tukanoro akanatwongera panabyaye n'ibyo kuvuga genda banza nkarya imboga none umaze kuzita mbwa ati murakoze ku mboga none akahita avuga ati uzimazeho akahita nzana n'izindi umuceri ukabona ya Kigali nibe nawe shaho ugiye kwigira I Kigali muze kuse ndasiga mu mana agaciro afite ubwo wowe bakusuka nawe bariranga umuceri ntacyo banza yemeye kuri hogoza ryanjye ubundi nanjye amafaranga ajya kuyashaka none hogoza byo Chabye uri nibyo ari naye nubwo nemeye kugura amafaranga banduye nimba uzajya n'umuceri ariko nanjye nyemeye nimba uzajya umpamagara kuri ya telefone yo kwa murokore tukavugana uri Kigali nanjye mfite shiri Kigali murokore ni wahe hani ngiye kujya Kigali kuzana ariko kumuhanda bacuruza butike aho tujya kugura indaga ariko nono Nacho nzaje ngo nge nayo fite wajye umpamagara kandi kabageze Kigali bahita bazigura Nacho nzahita nkuhamagara si bumva se ngamubira se sha Iyi gusha Okay Yo ana Ngaho nge tuzana umuceri Nibyo gukora se byibagirwe Ndabita mbiza N'amafaranga Chuchu, chuchu, bivuye ndumva natari umutwe papa ngeze aha umva ari kugisenya ariko ngiye ndumva andi hano wajya turi kumwe hano yaje ndose gute umaranya kamafaranga bebe nayo nifite n'ubukene dufite ari gushaka amafaranga umva babona turi mu mugi bakagira ngo ahubwo papa ziko ngiye mfite nka etage uko mba ngenda mu rugo meze n'imyanaka bakavuga ati wa mwana abone inzara zigiye zimeze gutya makiyaje iki kavuga ati umukobwa wanjye ubwo yibatse taje umva ntabwo wasu twirirwa tukamanitse turimo tuyashaka noneho umwana wanjye duhangiza amafaranga yawe amafaranga niba ndayakura he na bya bikorwa bya bindi by'ibitutu by'amabuno ako ntabwo nyine bafite manini yakararinganiye babandi babanze ngo barashaka abandi ngo batederanga iki bintu nk'ibyo umva hari igitsutsu duturanye muri karitsiye gifite amabona meza cya dedera cy'inzobe mukuntu umva cyiza ariko nuko ari igiturajyemo ariko umuntu yakiza n'akagihindura cyangwa icyo cyiza turaje umuntu yaba akikoramo akazi kose tukaba tubona amafaranga mwanya ko yaba akijabiri yataramanya kumenya ngo bimeze gutya na gutya tukaba tuyamuryamo bakaba bamuharaye umva muzane tumusirimure kwanza turamuhamagara igitsutsu cyawe ushaka ukuntu ushobora nimero zacyo ugihamagaye kize tuba tukijyamo make ubona amafaranga yabuze wana okay reka mpamagare muzehe nshake nomero ziwe tumubeshye ko tuje kumushakira akazi hano Kigali sibyo umva muhamagare uzi mwabwe mwana wa wari uri hehe ko nari nakuze kuva kare nakuze we imana yanjye koko wari uri hehe none se wa muhungu ntabwo yigeze yakuzanira wapi ariko ka gasozi wumve ngo
Hello? Hello? Oui, vites. Quand tu t'as amené? Chariloti. Chariot! Oh, si non, mais c'est bon, quoi, quoi, quoi? Chariot! Oui. Non, on essaie. Quoi, faut qu'on aille à toi? Eh! Oui, non, non. Bajye kugutwara akazi ndishimye ndishimye umva njye mbibona mama hey ariko mwana wa hey Tishin, yuko. Mfanzaga kora na anje, eh? Makuri me, ni chote si sawe, eh? Makuri, yuko shau ga utamano imani wera kose, yuko. Não prendere, eu já se tiverem. Chamo de beleza. Não, eu não vou aí. É só. Não vai na. Não vai. Chamo de chigarim, beleza, chau. Mas quando chigarim, você também tem que chamar de chigarim. E você? Me dando com ele? Eu não vou fazer isso. Não vai ter um jeito. Me quer ir? Não usa a menina, meu amor. Você está lindo, você? Esse é o nome do meu amor. Eu não vou fazer isso. Shani nitwa Shani ni nako gahinitse neza kurenza Charlotte Shani uryibuke muzongere ko mamagara Charlotte ni tujya tujya mu rugo bari kuzajya mamagara Charlotte Kari